irangije avuga ngo amusozi wawe yitiki imbere y'umugaragu wanjye Zerubabeli. Ese ibyo byose biri imbere biri kwiyitiki imbere y'Imana yacu ishobora byose. Birimo kwiyitiki, birimo kwikoza iki, ko biri kwikoza isoni, kuko imbere y'Imana yacu iri hejuru y'ubwoba, iri hejuru y'ibituba, iri hejuru y'amahera, iri hejuru y'ibitega, iri hejuru y'ubukene, iri hejuru y'inzara, iri hejuru ya school fees, iri hejuru y'umukobwa, iri hejuru y'ibintu byose bigize kaganga imbere yacu. Yesu ashimwe. Hari ibindi Imana yimuye, hari n'ibindi yimitse. Nasoma ijambo rirambwira ngo iyo ivuze biraba, yategeka bigakomera. Iyo rivuganye nawe kandi birabaye, iyo rivuganye nawe birabaye. Wowe uri kunyibazaho ni akazi kawe. Yesu ashimwe. Fata ibyo mvuga ibindi bireke. Njyewe nuko nahamagawe. Haleluya. Yesu ashimwe. Ndi uyu nguyu kandi nta nubwo neze guhinduka. Neshachwa nzakurikira Imana mpaka imvi zibaye uruyenzi, kuko nzi inyungu zo kuyikurikira. Haleluya. Yesu ashimwe. Nahamagawe ukunguku. Nibyo ngibyo Uwiteka yashimye. Ndavugana n'imitima iri kuntekerezaho. Hoya ntabwo nkorana n'imbaraga z'ikuzimu, nkorana n'imbaraga z'Imana isumba byose, nkorana n'imbaraga z'Imana isumba byose. Ni umugabo wo kubihamya, abandi bazabibabwira. Haleluya. Kandi namwe muzamenya si kera ni vuba cyane. Haleluya. Yesu ashimwe. Ni inshuti y'Imana kandi nanjye ndayikunda. Haleluya. Nkunda abana, nkunda abantu bakunda Imana bakanayisenga, kuko abo ngabo ntabwo bajya bahura n'icyaha. Iyo bahuye nacyo bihutira kugikuraho bakaba abana b'Imana. Njye nasenze Imana, natakiye Uwiteka aransubiza. Haleluya. Namusanze ndirambabaye, aranyumva poza amarira yanjye n'agahinda kanjye. Nabuzwa n'iki kuvuga Imana yanjye, nabuzwa n'iki kuyikunda. Haleluya. Imana yacu ijya ibasha kwambika umuntu yari yambaye ubusa. Imana yacu ijya ibasha guhindura umuntu amateka ntacyo yagiraga. Imana yacu ijya ibasha. Hari igihe ntinya kubivuga kuko abarokore musigaye mugira ishyaka. Yesu ashimwe. Ariko Yesu agira neza, twari icyo. Yesu agira neza, uba mushaka ni umwete. Abo ngabo barabireka. Niba murabwira ngo umuntu wasenze amasengesho y'ubutayu nini, njye nasenze amasengesho y'uburyo bwose kandi uyu munsi ndacyayasenga. Haleluya. Akora kimwe nkeneye ikindi. Nawe ikagusenga kugira ngo duhindurire amateka. Tukiri mu isi icyubahiro n'ubukire n'ubugingo azabiduha. Byanditse mu Migani 24, mujye gusoma ijambo ry'Imana ariko rivuga. Yesu ashimwe. Mana yo mu ijuru ibahe umugisha.